Ari hey, you are my in a way. Samaka, Shari hey, you are my in a way. Simise, Mari hey, you are my in a shashini zindi. Yeah, Ari hey. Mwenye kwenye muryango mwiza, ndo mutahira wazakiriye maze, ndaziririmbira, ndazishagirira, zishika mu zindi, kandi rwose twazishimye. Inkoni iwacu iraziruta Seminega ya Rukinga, ni nyamukingiye mu murindo umwe tukazazirasanira. Ni nyamutwara umuriro mu rwara yagera mu marembo igasiga n'amazi igasa n'abaganwa zikutse kazabagarura wando hawe ya rutare rwa perezida nzakubangurira wakuje ndamu wakuje ndamye yewe wakuje mirimo wanyirindaga ituma igenze guserukiye mu nzira bashakaga gutaha nuko barahora n'uwasezeraga ararambya bakumva mwese atungutse muziru n'abambona bakagira bati muratwereka iyo bacuranga mu kaganda wangeriwe bidarageye n'inyange inyagirwa n'iganda ya ganda bakayiganduza inkuyo kandi ngiyi mwabagabo mwe ntego umwere w'inyo yararibora agahora nitutatutubikanatemba itoto yuje ituje uwo ni njye mureba ushaka kumigana ze dutarame ndakurahiye wangeriwe gusa wakora iki wanyo fina mukobwa wanyoye igaju ati njyewe fina wanyoye igaju nzateka nzategura kandi nzaremereza uruhimbi ngo noneho umusore w'igikwerere Olivier nahatunguka akanyurwa n'ibyo ngibyo nemera ndongore ku mugaragaro nabirahe Urayatimburwa n'ibigwari bigonda bihinduye amabanda ya ruguru wangeriwe niwe muraya wangeriye ngo amacamba ntibazakubangurira amakibiri nkora bikino ya rukora cumurwanya mukeba bayikundira ibikino mukuye murambi muremure cyane iyo bayijyanye mu kinyaga kuyigurisha amafaranga bayigereka bine bya 500 maze umusore w'igikwerere Olivier atungutse ati njye nkayigereka bine bya 800 ariko nyijyane bame mwari mwiza fina rega mekeye nanjye naberwa mwabagabo mwe yari yagiye yagirwa n'iganda ya ganda bakayiganduza inkuyo kandi ngiye ni saki semburwa n'induru y'ishumi n'umwisa maze imureme injuma umutima utakariye bahamba Peter Senya mu Rwanda mirindi mu mbabazi abahise mubyeyi mwiza rero nyemerere wigira ijuru maze nze kugushyikiriza iyi nkuyo mujye muhora mugwiza amashyo nimumara kuminuka ya mpinga y'umusozi muze kwicara mwe nk'umuryango murebe mu bandi basore musigaranye murebe uwo ibigango utakore cyane Olivier uwo musore nimumushima mu kazi wacu bakamushima bakabakoshuka bakwera bazakomeza bajye babaha abakobwa beza nkanjye urakoze cyane dawe kandi nyemerere nawe uze kumba bugufi kugira ngo uze kumpera iyi nkoni umugisha ikomeze izirongore neza umpe n'umugisha wa kibyeyi maze nze kuza kwisubirira mu rwuri wa musore w'umukenye yari yambaye iki yari yambaye isaha ku kuboko yari yambaye ishati ya returusi yari yambaye karuvati bari igituzi karimbura amabuye murangura mutene barakoze cyane rero muhuze ibiganza mushimire umutahira nimumushimire arabikora